tugiriye neza bamwe buri muntu wese wabye rago mbikunda imana itugiriye neza ta musano muzajya mu gihe cy'amwijuru ta munyamagara musagerayo ta musindu sagerayo ta mubesu sagerayo kandi yesu ni yamamare imana yatugiriye neza yamara yesu arase hasanye ingororano kagura buri muntu wese bikwira ibyo yakoze. Amahoro y'Imana mwese mu gukurikira BTN TV kuri YouTube channel yacu. Ngushimire wamaze gukanda subscribe wowe utarayikanda, wibuke uyikande ukane no kukazogera ko kurande kugira ngo wabasha kubona amakuru n'ibiganiro tubategurira bitandukanye kandi bikugerereho ku gihe. Nge ni Ndayiro Valence Papi, ndi mu kigo giterwa imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo, aho abaturage bashungereye umuvuga butumwa bamwe bagaseka cyane bati ari gucurangira abahetsi, abandi bati abandi bati ibingibi babikora ku bw'indamuze, benshi bamufashe mu buryo butandukanye. Kwegereye umuvuga butumwa ngo agire byinshi atuganiriza, ndakurahiye ni Rumira na Nyoni, nta kintu ashaka kuvuga ku bijyanye n'ivuga butumwa rye. Basirangisibwira umuntu iti muri yabo 28:8 hiramubwira ko Uwiteka ari babwenge, hiramubwira ko umbyanyi wakomeje ko Imana yacu nishimye. Yesu atugiriye neza, Imana yacu dutabare, Imana yacu izazana agisatatsaka. Tuganiriza tubwire rivuga ati basirangisibwira umuntu muri yabo 28:8 hiramubwira ko Uwiteka ari babwenge, hiramubwira ko umbyanyi wakomeje ko Imana nishimye. Imana itugiriye neza, ta musano muzajya mu gihe cy'amwijuru, ta munyamagara musagerayo, ta musindu sagerayo, ta mubesu sagerayo, kandi Yesu ni yamamare. Imana yatugiriye neza, yamara Yesu arase hasanye ingororano kagura buri muntu wese bikwira ibyo yakoze. Turagushimira Imana y'amahoro, uri Imana y'imbaraga nyinshi, uri Imana itwara ubushobozi. Babwire mu izina rya Yesu Kristo ndaguhenda kugira ngo abana bawe wari ryacu biri gisenatu kuko uraje uzanye ingororano kuko buri muntu wese bikwira ibyo yakoze. Izina ryawe ni ryamamare mu izina rya Yesu Kristo. Mpagaritse ibitero by'abadayimoni, mpagaritse imyuka mibi, mpagaritse kwifata kumwe. Imbaraga si Imana nisibane nabo wanyuma ngera ku murima wawe ngeza kuri Imana yamara mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze, amen. Tuganize kuri rivuga butumwa, tubwira nta kibazo hari ikibazo se bitwaye. Ariko bamwe mu baturage dore uko bamufata ndetse n'ibitekerezo byabo, dore ko hari byinshi bifuza ku bijyanye n'ivuga butumwa nk'iri mu gihe y'amadini, amatorero ndetse n'insengero byafunzwe kubera iki cyorezo cya COVID-19. Yes, amahoro y'Imana mwebwe mwahisemo gukurikira BTN. Nge ni Ndahiro Valence Papi nk'uko bisanzwe. Amahoro y'Imana mugabo. Amahoro y'Imana. Meze neza? Ndaho ndashimye. Bakwita nde? Bahita Rukundo. Turagira ngo tubwire ku bijyanye n'iri vuga butumwa namwe muri hano mu kigo cya Nyabugogo, bibasigira iki ku mutima wanyu? Iri vuga butumwa ni ryo mu mama watubwiye inkuru nziza y'Imana, gusa natwe turayakira kuko ijambo ry'Imana ni agakiza. Nta kibazo rwose. Ubu kuri wowe byabohoye umutima wawe? Rwose urabohotse cyane. Ni nk'iki cyagufashije muri iri jambo ry'Imana, cyane cyane ko no muri ibi bihe nta nsengero zirimo gukora? Iri jambo ribohoye iki ku mutima wawe? Nta nsengero zirimo gukora, ariko nk'ubu yaje akatugeza ijambo ry'Imana akatuganiza ku by'Imana, turishima cyane kandi tukanafashwa. Ni nk'iki cyatumye ufashwa muri wowe ukavuga uti cyokora no wumva ibi bintu umutima wanjye ubohotse? Buriya nk'ubu insengero bazifunze nk'iyo ngo yaje akatwibutsa ijambo ry'Imana, yego, n'utabyukaga abasha kujyayo, abasha kubyubahiriza agakurikiza ijambo ry'Imana akaryumva neza. Ubwo rero natwe turabohoka cyane nk'iyo yatubwije akatugezaho ubutumwa bwiza bw'Imana, nko cyane cyane nk'ubu tubona tujya gusengera mu nsengero, iyo yaje akatubwira ijambo ry'Imana turafashwa nk'aho tuba basenga, biradufasha cyane muri make. Ni nk'ibihe byaha wari ufite wumva ko iri jambo ry'Imana nyuma yo kurivugira guca muri gare byibura utandukanye nabyo? Oya, ibyaha nabyo, nta byaha umuntu aba afite ko nta n'ujya ubibura, gusa nka buriya turafashwa cyane, riratubohora cyane, reka duha nk'icyizere nk'ibi bizaturimo bya COVID-19. Abona abantu benshi barihebye, nk'ubu hari abantu bavuye mu ngo zabo bagiye gusura imiryango, abenshi twaze bazindutse tuvuga ko tugiye gusura imiryango yacu mu ntara, ariko ntabwo twabonye uburyo tugenda, ko twari tuzi ko imodoka ziri bufungure ariko zafunze.
ariko nta kintu tugiye gucanira jambo ry'Imana ndabona giye ari giye dutahiye kandi naryo rirafasha ibyo nkubwiye ni ukuri bivuze ngo kwiringira kwanyu ni jambo ry'Imana ijambo ry'Imana tugategereza ibitangaza Imana izakora tugategereza ko n'ingendo zacu zizafungurwa tugakomeza ingendo zacu twakora kugeza buri munsi utabyibura wigeze ukubita amavi hasi ngakurambikeho ibiganza nk'umukozi w'Imana gusengere uvuga uti dore byibura icyo ntahanye ni iki nubwo imodoka zari kunjyana zibuze ariko hari icyo nkuye urabona gukubita amavi hasi tuyakubitira mu hafi nk'ubwo insengero zafunze tusengera mu ngo zacu mu ngo turasenga twiyambaza Imana uko bweje ko bukeye dusengera n'ibihe turimo uyu nguyu rero gucya n'abavuga gucya ni ukumva gusa tukwigendera gusa biradufasha nawe urakoze cyane nawe urakoze musore wowe nawe ukora hano muri gare ukora iki ndi mukarani uri umukarani gira icyo tubwira ku bijyanye n'irivuga butumwa ryo muri gare ibi ngibi si nko gucurangira abahetse nyine impamvu hano muri gare buri muntu aba afitemo ibibazo byinshi bitandukanye azamo buri muntu afite ikimugenzi ntabwo baje kumva ijambo ry'Imana iwe rivuga butumwa ryakiriye ute ibi byo kuza bavuga mu hano muri gare se njyewe impamvu njyewe na ibintu byinshi namuvugaho kuko si wowe mbanza kurebana nabwo tuba duhitanye urumva njye mva mu rugo hari binzanye ku cyumweru nkajya gusenga bisanzwe cyumweru se urimo kujya gusenga ari wari gusenga gukora muri korona nyine yari itari muri korona bivuze ngo uyu muvuga butumwa acurangiye abahetse ese ubu ngura reba umuntu uri kumwumva ahangaha bivuze iki kuri wowe njyewe none se ubu ngubu ni urugero njye nimba nje mu kazi ahangaha Nyabugogo urumva ubwo nareka umuntu akambwira ati ikorera umuzigo nawe ngiye kumva ngo wa muvuga butumwa mpita nkomeza ibyanjye mba ndimo Ok. Papa imeze bite? Ni sawa. Coronavirus irimo iravuza ubuhuha. Eh, tumereye nawe nyine urabona ko iriko tubuze imikorere mbega yatubujije amahwemo. Uyu muvuga butumwa wamufasha ute ku ruhande rwawe? Urabona benda nawe ajya gupinga iby'Imana cyangwa iby'iki ariko n'Imana nayo irabizi ko hari igihe cyabyo hakaba n'igihe cy'akazi. Bende iyo umuntu nkuri yaje hano muri gare akaba abona uko ibintu bimeze akaza ngo kubwiriza abantu bafite ibibazo runaka bibatesheje umutwe njye mbifata nk'aho benda aba nawe abafite ikindi runaka atari ukuvuga ngo yaje kubwiriza ubutumwa cyane ko n'ubundi hano muri gare nta muntu uri bumwumve buri umwe wese aba yaje hano aje mu bye ikindi kandi biba bimeze nk'aho ari ukubadehesha nimba umuntu abyutse hano aje mu kazi ntabwo aba yaje kumva ijambo ry'Imana nimba ijambo ry'Imana ari ngombwa ko rikugeraho bazagutuma abakozi b'Imana aho mu rugo aho wicaye utuje bakubwira ati Imana yagutumye ntabwo umwe Imana izaza kukubwiriza mu kazi nimba njye navuye mu rugo ntwarabye avangiye gushaka amafaranga ngiye gushaka icyo kurya Nyabugogo ukaza kuntesha umutwe ngo numve ibyawe uwo munsi sinzarya kandi nta kintu waje kumbwira kandi ntago nararama mu ijuru ngo have ibyo kurya nuko nzahaguruka nkajya kubishaka ntago rero numva ko Imana ariyo yakubwira ngo were kukora ngo wirwe wumva ijambo ryanjye mu kanya utaho ujya gusabiriza abaturanyi kandi bo bafashe igihe cyo kujya kubishaka numva rero mu hagati aho ngaho na leta ikwiye kwiga kwa bariya abantu bagenda bahuza abantu mu muhanda mu kazi ngo bari kubabwiriza abo bantu leta ibikwiye kubiga kuko bagandisha bari abantu ibyo bagakoze ntibabikore urumva ko imibereho ibiri kugenda isubira inyuma mbega muri make ukumva leta yabikora hiki ya ibikwiye kubwira abantu bakabwiriza ahantu hanyaho apana gusanga abantu aho bari mu kazi ngo ugiye kubabwiriza nimba ufasha abantu igikundi cy'abantu ijana ukabateranyiriza hano muri gare hari serivisi zatangira gupfa nimba ubateranyirije ahantu mu kazi bagakwiye gukora hari serivisi zizapfa abo bantu leta ibikwiye kubigaho ikababwira nimba Imana yabatumye ijye ibatuma nyine aho aba bantu bari nimba njye ntuye Nyagakuye Kimisagara Imana ikantumaho umukozi w'Imana azansanga Kimisagara ahomba ntabwo izamwohereza ku kiraro aho bandangiye ikiraka mbese ntabwo bizakunda nimba yamuntumye ansange mu rugo abimbwire ubundi nanjye nkomeze ibyanjye nuko biba bimeze bivuze ngo urayacurangiye abahetse oya ahubwo nta nubwo njye mpamya ko ari Imana iba yamutumye yabatumye n'iki nyine hari uburyo abantu rega tubyuka dufite business zitandukanye nimba arafashe business wo kujyarirwa abyiriza abantu ntabwo bivuze ko Imana ariyo yamushyize mu rumwe by'amafaranga ku buryo twabyita business none si ukeka kabaho gute none se yatungwa n'umwuka yagakwiye kugira rega n'indi mirimo akora yagafata n'ikindi gihe benda cyo kujya kubwiriza abaturanyi apana kuza azerera hano muri gare oya ntabwo biba byemewe ntabwo ndumva ko ari byo ngombwa tugerageje kugira icyo tumaza ku bijyanye n'irivuga butumwa
ajugunya mikuranga kugike dutangariza ibyo byabishushanyije iki nyine urumva ko ntaga bashaka ko mu mubaza ukuri kwanya ko ngo gutangaza urumva ko ntaga bashaka kwirwa yishyira hanze ababikora gutyo gusa ariko abayanga ko mubaza ibyanya byo ngo abikusobanure muri macyo ubwo urumva ko hari cyabari guhisha ibwo ni iki cyane ko nimba ukora ibintu biri ku mucyo ntago akanga kubitangaza nimba ukora ibintu biri ku mucyo ntiwakanga kubigaragariza abandi nta ubwo rero urumva nimba yanga ko mugira icyo mumubaza yanga ko nyine mugira icyo mumubaza cyanyacyo ngo aburi icyo avuga cyangwa ngo agisubize mu buryo butaribwa abantu bose mbega bakora ibintu bihabanye banga kwiyegereza itangazamakuru kuko barabizi ko mubatamaza turagushimiye cyane murakoze namwe kandi mugira ibihe byiza turi kumwe na Evergreen Style akaba ari iduka ritwambika tukaberwa tukagenda tumeze neza cyane wibuke nyamuneka ntugacikwe n'ibiganiro tugutegurira kuko nitwe uzasangana amakuru utasanga ahandi iyi ni BTN TV ngena Ndahiro Valence Papi turabakunda cyane bye bye.